Amakuru yawe? Neza. Umeze neza? Yego. Ni sawa? Ni sawa. Nta kibazo? Nta kibazo. Ndagira ngo umbwire umaze igihe kingana gutucuranga. Hashize amezi 11. Amezi 11? Yego. Ucuranga. Ufite imyaka ingahe? 11. 11. Witwa nde? Ntakirutimana Jimmy Mulisa. Ntakirutimana Jimmy Mulisa witiranwa na former coach wa APR. Ufana APR? Ufana ihe? Ufana Amavubi. Ufana Amavubi? Yego. Hagati ya Rayon Sports, Kiyovu Sports, APR Mukura. Nta nimwe ufana? Kugesha. Ntabwo navuga ariko mfana Amavubi. Eh ntayo wavuga ariko ufana Amavubi. Ndagira ngo wereke abanyarwanda bose badukurikiye impano yawe. Ndagira ngo utangire tucurangire indirimbo nk'ebyiri. Sibyo ubundi tuganireho gato biraza no kumbwira abanzu ukunda muri no minsi sibyo yego nta kibazo nta kibazo tayari tayari okay guhaya abanyarwanda Safuri nagatara bacanye kumanywa ya rukama tararuka kibuganda tararuka kibuganda Masaka mbarara ngenda ndaraguza nina nyera mu mugi kamara na mirembe Koma n'umugore atagande sebo nanjye ni nawe nginyabo nuko ndamukurikira kuko nize kwa makazi kugeza mu rugamba gatebe ati turabanze kare nyabo mu gitondo nangira akazi ku bubo yashize imyaka ibiri ndagaruka inzambeshya ngo namburiwe mbarara ayiwe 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 gushaka ubukungu umukobwa nasabaga ararongorwa ibyanjye bimarwa n'umukeno ibyo byose byabaye imitagiye ayiwe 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 nuko ko nagiye Buganda nuko ko navuye Buganda eh nusubiye Buganda ehe ya kabiri iyo ngiyo ni yande Yankuru nziza. Yankuru nziza. Eh ni sawa ariko. Eh yindi ugiye kuturembera ni yande? Njye kuririmba ne abyumvore. Byumvore? Yego. Eh kubeye cyahisamo byumvore umufata gute byumvore? Ni sawa. Ni sawa. Yego. Eh twicurangire ntaribe. Icyo yizuba ryari orirenga. Kukizi gatagara ari kumwe n'umurwaza we bagendaga bitemberera bagaseka bagatwenga ariko bababaye bagaseka bagatwenga ariko bababaye Simenye kwari bwo bwanyuma Simenye kwari bwo bwanyuma Nanjye narimo nembera n'inshuti yanjye Tubabonye tugenda tubasanga Musa uhagarara no kanyagato twaganiriye make yari kwahishe byinshi
make yari kwa isha byinshi simenye kwa ribwo bwa nyuma simenye kwa ribwo bwa nyuma yari angana gakavuga ari kwa naniwe Yari angana gaga sekari kwa babaye Izuba rirasa ku ruhanga rwe Murebye mu maso mbona indoro irahindutse Amarukalo nivuga ngo Anye murale ondajie Mbasabye gukundana uko nabakunze Mbasabye gufashanya aho muri hose Sajya kwivuriza iburaya Nge nkagira ngo iburayi nakibananira Nyuminkuru mbika i Rwanda Ngo Rurema yaramuhamagaye Naherutse abarira n'abahogora Bigatagara Tabarira nabahogora bigatagara Simenye kwa ribwo bwa nyuma Simenye kwa ribwo bwa nyuma Kwimana igira imbabazi Abandi yabahaye amaguru twiduha Yosefu Abandi yabahaye amaso twiduha Filipo Abandi yabahaye kumva twiduha Ndagije None se ubu yaduha iki None se ubu yamujyanye Burya koko aragiye twarabyemeye Na undi Filipo uzaba munsi y'ijuru Oya nawe Uwawe umugenzi Sinari nzi ko ari bwo bwa nyuma Iyo gitari ni yande? Ni ya papa. Ya papa. Papa yitwa nde? Akita Imana Pierre yagiye mu cyari karayinsigira. Eh. Ariko iyo akazi katangiye ntago njye mbona gitari. Okay, papa we yagiye mu cyari. Yego. Okay. Iyo gitari niyo yagusigiye. Yego. Ariko iyo gitari ni nini kuri wowe. Yego. So ndagira ngo nsabe umuntu waza kudufasha sinzi uwo ari we. Ariko ndagira ngo mbasabe niba hari umuntu ushobora kuba acuruza cyangwa se ashobora gufasha umwana akabona gitari ye ijyanye nawe ndagira ngo bishobotse ushobora kwandikira kuri Instagram ya RBA Rwanda cyangwa ukanyandikira kuri Instagram ya Lakman Nzayimana kugira ngo dufashe umwana abone gitari nzima akore kariyeri ye neza bitewe nuko mweretse abanyarwanda uyu ni impano kandi arakomeye cyane niba udukurikiye ushobora kuri mu iduka ryawe ushobora kudukurikiye ari kuri umubyeyi cyangwa se urundi muntu ukunda umuziki cyangwa se wakunze talaye ushobora kutwandikira kuri Instagram
ya RBA Rwanda cyangwa se ya Lakman Zeimana cyangwa ukajya kuri Twitter ukatubwira ko mwemereye gitari ibyo ukoze tuzayimushyikiriza live nawe uze live tumushyikirize gitari ye akomeze urugendo rwe wifuza kuba nde mu muziki cyangwa mu buzima bwa wifuza kumera nkande nifuza kuzaba umuhanzi ukomeye abyumvure cyangwa nk'inkuru nziza okay abo ngabo ko icyo bakunda wo niwe wakunze kumva cyane ndabakunda ndabakunda nuko bakoresha gitari ariko bakaba bafitemo n'ubuhanga ndimbo zabo nabo hari gihe ziba zifitemo ubutumwa okay uyu munsi ubona wenda igihe wahereye ucuranga gitari sibyo kugeza kuri uyu munsi ubona byaragutwaye iki kugira ngo yimenye hari umwana ushobora kuba dukurikiye muri aka kanya nawe ufite imyaka 11 cyangwa 12 cyangwa 14 utazi gitari ashobora kuyimenya mu byeke ngana gute cyangwa binyuze mu buhe buryo mu byumweru bine yabatangiye kugerageza gufata amanota niki none se yakora iki kugira ngo muri byumweru bine nyina bazi kuyafata no gufa kuyafata cyangwa agomba nawe gushyira umwe arabyiga we ninda bikwigishije ni papa ninde ni papa okay uriga ariko yego ugeze mu wakangahe wa gatanu yego wumva uziga iki nyuma y'umuziki cyangwa wumva ushaka iki mu ishuri nyuma y'umuziki wumva uziga umuziki gusa oya ntabwo urwego rwo guhitamo ndarugeramo ariko zarugeramo nihitiremo urakoze cyane okay uraturirimbira izindi ndirimbo nk'ebyiri tukureke wigendere sibyo yes okay ya covid ariko ndi wicuranga ya covid ubwo gihere gihere uturwanye corona eh ni sawa ninde niwe wayandikiye ngiye wayanditse ama papa giye ibyo akosoramo na maraja wanje Apotre Harerimana Edouard okay nawe ari byo yamfashijemo eh niwe manager wawe ego Apotre Harerimana Edouard ego ufite manager mwiza namonye kuri reception sawa duhere kuri covid ego ubundi sawa covid uyifata gute wabonye imeze gute abonye kaze eka kugwita tubangoreka duhimba indirimbo irwanya iki cyorezo abana wabonye bayirinda neza cyangwa se wabonye ababyeyi bayirinda abana babo neza hari ababyeyi bayirinda abana babo neza ariko hari n'abana usanga bagenda mu muhanda bapanda amamodoka muri covid 19 okay baririmbire baririmbire eh Amy Morris and Jeremy tubanye corona Ni story ubuzima iradukangurira twita ku isuku atari yose turwanye indwara z'ibyorezo z'ubarugusi kandi dukarabe intoki atari yose ibyo ntitubikurikiza corona tuzayitsinda twambara agapfukamunwa corona tuzayitsinda Banyarwanda Banyarwandakazi namwe banyamahanga mutuye mu Rwanda korona yabaye icyorezo ku isi hose yasasira imbaga y'abantu mu minsi mike cyane koronavirusi tuyirwanye koronavirusi tuzayitsinda minisiteri y'ubuzima iradukangurira twita ku isuku atari yose turwanye indwara z'ibyorezo z'ubarugusi kandi dukarabe intoki atari yose ibyo ntitubikurikiza corona tuzayitsinda twambara agapfukamunwa corona tuzayitsinda ntabwo tuzana kuryama ukugwekana mba coronavirus tumaze abantu uza twe nk'umunyarwanda bakanyarwanda muze dufatanye senyera umugozi umwe turwanye corona tuzayitsinda reka nisabire minisiteri zitandukanye ibigo by'abikorera namwe banyamadini duhuze imbaraga turwanye corona tuzayitsinda banyarwanda banyarwanda kazi iyo dusabwa n'ibingibi twirinde kuramukanya tuhana ibiganza cyangwa duhoberana ibivuga si ugutumuco ni ugusigasira imibereho myiza y'abatuye u Rwanda bakanyarwanda minisiteri y'ubuzima iradukangurira twita ku isuku atari yose turwanye indwara z'ibyorezo
tuzayitsinda. Twite ku isuku cyane, gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune cyangwa dukoresha se arukoro zabugenewe. Twite ku isuku. Waba ugiye muri bisi karaba intoki, waba ugiye muri bare karaba intoki, buri hano se ugiye karaba intoki. Twite ku isuku cyane, dukaraba intoki. Ntutake ibicurane, gatake inkorora, gatake umuriro, kubabara mu muhogo, umunaniro ukabije no kwitsamura. Ituhamagara 1-1-4 maze uwagufasha, ibyo bizadufasha gutsinda korona. Minisiteri y'ubuzima iradukangurira buhoro twita ku isuku atari yose, turwanya indwara z'ibyorezo zugarije isi yacu, kandi dukaraba intoki turi hose. Ibyo nitubikurikiza korona tuzayitsinda, twambara agapfukamunwa korona tuzayitsinda. Minisiteri y'ubuzima iradukangurira guhora twita ku isuku atari yose, turwanya indwara z'ibyorezo zugarije isi yacu, kandi dukaraba intoki turi hose. Ibyo nitubikurikiza korona tuzayitsinda, twambara agapfukamunwa korona tuzayitsinda. Urakoze cyane. Yindi dukubite nk'ebyiri ntari. Uyu ni umwanya wawe kugira ngo turebe ko abantu bazaduha gitari batubona, baguhe gitari yawe. Nabonye iyo ngiri kukujena, iba yakuremereye. Imana iraza kudufasha, Imana iraza kudufasha. Turaza kubona undi muvandimwe uri buze kuduhereza gitari nziza tu. Sawa, ugiye kudukubitira iyande se? Yego, gucuranga indirimbo yitwa Tereza. Tereza, okay. Tereza mwana nkunda disiwe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza, harimo udusimba twiza, harimo utunyoni twiza turirimba mu gitondo. Wamfataga neza cyane, wanganirizaga neza, wanzimaniraga cyane, wumva nshaka kuhaguma. Oh, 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 oh. Nazaga iwanyu disiwe, nzanywe no kugusura, wamfataga neza cyane, wanganirizaga neza, wanzimaniraga cyane, wumva nshaka kuhaguma. Oh, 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 oh. Ubwiza disiwe, wamoye iki mu bintu rwose mbwira nikosore, wemereye ko ngukunda niba ugira ngo ndabeshya, reba ya mahira yanjye. Oh, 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 oh.
y'indirimbo baturimbira hagace kamwe ukunda nawe kurusha izindi ariyo dusorezaho tuhita tuyihereza abanyarwanda bose bakurikiye RTV. Hashize iminsi umutima wanjye udatera neza ntekereza uwo nikundira njya kumusura ubwo akimbona angwa mu gituza mitande nyinshi ategereje buryo abagenzi urukundo n'indwara kandi kavuwe kica nk'izindi zose uzamukunde na uzajya umukunda uzamukunde na uzajya umukunda. Urakoze cyane, Imana ikongerere, Imana idufashe tuze kubona gitari yawe. Iyo ngiyo tube tuyishyize ku ruhande na Muzehe nawe akomeze na repetition akomeze. Si byo byiza? Okay, ni iki kindi ushaka kubwira Abanyarwanda? Manager wawe namubonye, Imana ikomeze imufashe. Ikindi nabwira Abanyarwanda, ni abantu bareba indirimbo zanjye bakandika nzaba umugabo Jimmy Maurice. Okay. Kuri YouTube? Yego. Nzaba? Kuri channel yawe ya YouTube? Nzaba umugabo Jimmy Maurice. Nzaba umugabo Jimmy Maurice. Ndirimbo bahita bazibona kandi bakibuka subscribe. Urakoze cyane. Ubundi aho ngaho niho ruzinji. Urakoze cyane. Bibuka iki? Subscribe. Urakoze cyane. Imana imufashe rero mukore subscribe nimurangiza murebe indirimbo ze. Navuze ngo niba umva ko ushobora kumufasha gitari, niba umva ko hari ikintu ushobora kumufasha, ushobora kwandikira kuri Instagram inbox DM, ukatwandikira kuri RB Rwanda cyangwa ukatwandikira kuri Lakman Zeyimana cyangwa ukajya no kuri Twitter yacu ugatanga umusanzu wawe ukazamura impano nk'iyi ngiyi. Aba ari ibintu byiza cyane. Hamwe na team ye ndabifuriza gutera imbere. Courage, sibyo? Iyo channel yawe ntuzibagirwe password, na manager ntazibagirwe password. Abanyarwanda bagiye gukora subscribe. Yego.